bitabyeye wajye babiri ba okay abo ibihe nari ndimo byari bihe bibi cyane bibi ariko ndamushimira Karen akaba yaramfashije yamvanye ahantu habi bo nanye ubwanjye nari nzi ko ntazahivana hano hantu ariko kubera Imana yonyine nidufashije kuba byagenze uku nguku mugize nka mushiki wanjye kuko nta kindi kintu namuhemba gusa Imana ibidufashemo kubwibyo kuri iki gikorwa yaba yarankoreye ndi kumva nishimye ibihe byambanye byinshi cyane ariko gusa ndamushimye cyane kandi nyine Seremani mbanje gushimira cyane ko inkunga yanyu mwagiye muduha ko bamwe muri twe twibwiraga ko tutagishoboye kwiga ko twari tumaze imyaka irenga hafi 6 cyangwa se 7 ariko ubu icyo dushima neza nuko tumaze kugera mu mwanya mwiza rwose ndishimye cyane kandi ndanezerewe ko nari maze nk'imyaka irenga 6 ariko ubu ngubu ndashima ko ndi ku rwego rumwe nk'abandi ubu ngubu ndatsinda neza nta kibazo kandi mfite icyizere cy'uko nindangiza nzafasha umuryango ntukamo ukabasha kuba wagira ubuzima bwiza ndetse na koperative ntukamo nkaba nayiteza imbere kurushaho ikindi kintu cyonyine. What classes are you taking? Courses, I'm studying computer science, economics and mathematics. Wow. And English? And English. Yeah, your English is excellent. Very good. Yeah, very good. Of course. Yes, very good. What do you want? Somehow, you know, in Rwandan we were studying last years in French. We have started to start a new method of teaching in English. But somehow we try step by step. See, step by step. Yes. One step at a time. Yes. All right, but all things are okay. What level are you? I'm studying in senior 4. Senior 4. So you have 2 more years? Yeah, 2 more years. Yeah, of course. And then what is your plan after? I plan it to study, if possible, to continue studying the university. Mm-hmm. Good. I'm concerned, but I would think sometimes to study the computer management, mm-hmm. computer science only. Yeah. Mm-hmm. It depends how marks I will get after finishing those 2 years. Nitwa Dushimimana Ernestina, umuterankunga wanjye witwa Sandra rwose namubonye ndishima, n'ababyeyi banjye bamubonye barishima, n'abaturanyi banjye bamubonye barishima, nanjye byanejeje cyane. Rero ndamushimira kuko yaramfashije mu mashuri yose azajya ahora amfasha, nanjye unyemereye ukazajya uhora umfasha igihe nzakurira imyaka yanjye yose turi kumwe nta gushima. Njye sinabona uko mbivuga, byanejeje cyane, nakubonye numva mfite amatsiko yo kukureba maso ku maso, mpana we nta kuntu ntabivuga. Ibazere myarufonse. Mbo, ndashimira ababyeyi bamfashije mu myigire ariko byageze hagati
babura amafaranga kundihira nari nihebye n'umuryango wanje wihebye ndetse n'abavandimwe ariko nshimiye imana impa umutera nkunga witwa Jojo ndamushimiye cyane gusa nange ingamba nihaye nuko zamwere ku musaruro ugaragara mu bufasha giye kumba kandi kindi niyemeje kuziteza imbere ngateza imbere na cooperative abishyize hamwe ndetse ngateza imbere n'igihugu cyacu icyo narayindutsindeje irimo kugikirere yewe nyabuza we kibabarira bakene oye impundu nyinshi nitwa Mahoro Sadanita naturutse mu karere ka Kamonyi nange ndi muri cooperative yitwa Ejo Habo twahuriye anga mu mahugurwa nk'amakoperative menshi afashwa na Web Dance for Humanity ikintu byamfashije namenyanye n'abana benshi tumuryango umwe ubu ngo bahantu hose tuba turi tuba tumeze nk'abana mu rugo tubanye neza nyine ibintu bishimishije cyane gusa ikintu numva kimbabaje ngiye nuko tugiye gutandukana nkaba numva mfitiye amatsiko andi mahugurwa tuzongera kugira ubutaha numva bizatinda kugera kuri twebwe gusa nyine kuba turi kumwe ahangaha numva ari ibintu bishimishije cyane murakoze murakoze banyita Nshimiyimana Clement nkaba naturutse mu karere ka Gasabo rero ikintu cyacimishije muri aya mahugurwa twakoreye ahangaha mu karere ka Kayonza ni uburyo twahuye tutaziranye ariko kugeza kuri ubu ngubu ntabwo twifuza no gutandukana ibi ngibi twigiyemo ibintu byinshi byo kwihangira umurimo kuko muri twebwe twaritinyaga tukumva ko hari aho tutari twagera byo kujya kubwiriza nk'abantu ikintu kugira ngo batere imbere ariko tuhakuye inyigisho nziza yo kuba twagenda ikiturimo tukakigaragariza abantu icyiza tukakigeranaho twese tutitaye kuvuga ngo nitwe bwacu tujye kukigeraho twenyine ibyo bikaba bishimishije cyane aya mahugurwa mwaduteguriye yatugiye mu maro munini cyane rwose byaba byiza yongeye akazagaruka ikindi gihe murakoze Yeah.